Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana nkuko tubimenyereye nkuko tubikunda ijambo ry'Imana twamaze gusobanukirwa ko ari ngombwa mu buzima bwacu iyo turyumvise tukaryumvira rituma tubaho neza kuko mu ijambo ry'Imana harimo inama nziza uyu ni umujyanama mwiza utuyobora neza ndabikunda cyane nkunda ijambo ry'Imana kuko rituyobora neza rigatuma tubaho na neza no muri ubuzima busanzwe yewe ijambo ry'Imana rituma tubaho neza iyo turyumviye mwakoze rero kuza mu nzu y'Imana mwakoze kwihangana nubwo ntabwo turi buvuge amagambo menshi ariko ijambo ry'Imana ni ngombwa ikadusenge Mana turagushimye ko tugeje mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ryawe duciye bugufi mu mitima turiyorohere kugira ngo twakire ijambo ryawe Mana kuko ijambo ryawe rirakomeye niryo ryayoboye abatubanjirije kandi tuzi neza ko abaryumviye bakaribamo bagize iherezo ryiza ariko abarikerensheje bakarisuzugura nabo bagize iherezo ribi Mana udufashe kumvira ijambo ryawe kugira ngo tuzagire iherezo ryiza nanjye rero ngiye kubivuga nciye bugufi ntaba ari njye ahubwo izina ryawe ryo kigwa hejuru reka imitima yacu turize imbere yawe mwami twumve icyo utubwira nitwumva kandi twumvire izina ryawe rishobora gushyirwa hejuru byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen ijambo rero Imana yaduhaye uyu munsi turarisoma mu Baroma igice ni cya 16 turahera ku murongo wa 17 tugeze ku murongo wa 20 reka tuhasome mu izina rya Yesu haranditse ngo ariko bene data ndabinginga ngo mwirinde abazana ibyo gutandukanya n'ibigusha n'ibigusha binyurana n'ibyo mwize mubazibukire kuko abameze batyo atari imbata z'umwami wacu Kristo ahubwo ari izinda zabo kandi imitima y'abatagira uburiganya bayobesha amagambo meza n'ibyo kubanezeza igitumye mbabwira ibyo nuko kumvira Imana kwanyu kwamamaye mu bantu bose nicyo gitumye mbishimira ariko ndashaka ko muba abanyabwenge mu byiza mukaba abaswa mu bibi Imana nyiramahoro izamenagurira Satani munsi y'ibirenge byanyu bidatinze Imana ishimwe Eri ni ijambo ry'Imana umugaragu w'Imana Pawulo yandikira Abaroma arimo abahugura nk'uko Pawulo nyine yari yabihamagariwe kuvuga ubutumwa bwiza kubwira abanyamahanga abitwaga abanyamahanga batari bafite amasezerano y'Imana Pawulo amaze kwakira Yesu yahise ahabwa nyine ubutumwa nyine bwo kujya kubwiriza ahantu henshi hatandukanye aha ngaha rero yarimo ahugura Abaroma arababwira ati ariko bene data ndabinginga ngo mwirinde abazana ibyo gutandukanya n'ibigusha binyurana n'ibyo mwizi bishatse kuvuga ngo umuntu wese uzakwigisha ariko akubwira kwitandukanya n'abandi akubwira kwirema ibice akwibwira kurobanura abantu ku butoni kurobanura abantu gutandukanya abantu uwo nguwo uzamenye ko atari mu kuri umuntu wigisha ibitanya abandi umuntu ubwira abantu gutandukana n'abandi umuntu ubwira abantu ngo babameze gutya oya abo ngo mubirinde kandi bariho rwose abantu bazi gutandukanya abantu cyane ariko ni ikosa rikomeye kuko twahagakiza ku buntu
Yesu yaradupfiriye ku musaraba yireheza amahanga yose aravuga ngo byose birarangiye abantu bose binjire mu gakiza baba abana b'Imana. Pawulo rero ari kuvuga ati rero umuntu uzaza abigisha avuga ngo banaba woya uwazaba arimo atandukanya abantu ntimuzabyemere kuko ijambo ry'Imana ritwigisha ko twese turi abana b'Imana. Aha dusobanukirwe cyane Yesu yarapfuye duhinduka abana b'Imana. Nuvuga ngo bya kera byari bishize kurebera abantu mu byashize nyine ni ikosa. Imana idusobanurire. Ariko bene data ndabinginga ngo mwirinde abazana ibyo gutandukanya n'ibigusha binyurana n'ibyo mwizi. Ubundi ijambo ry'Imana rirasobanutse, ijambo ry'Imana ryigisha urukundo, imbabazi, kwihangana, gukora imirimo myiza, ubwo ni bwo butumwa bwiza. Umaze kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, uvutse ubwa kabiri ubaye umwana w'Imana, hari umurongo ugomba kugenderamo. Umurongo wo kugenderamo ukagendana n'abana b'Imana utarobanura. Utarobanura abantu ku butoni. Udatoranya. Udakora amagrupe. Utavuga ngo aba nibo bacu, abasaza bacu, woye turi abana b'Imana. Kandi mu ijuru niho tugana. Imana idusobanurire, Imana itugirire neza. Ngo mubazibukire, ngo kuko bameze batyo atari imbata z'umwami wacu Kristo, ahubwo ari izinda zabo. Wabyumvise? Ntabwo abo ngabo batandukanye abantu bakorera Imana ntabwo ari imbata za Kristo. Abantu baca abantu mwibice ntabwo ari imbata za Kristo. Abantu bakubwira kwangana ngo wanga abangabo ukunda ba, abo ntabwo ari imbata za Kristo. Ngo ahantu ukajyeyo ngo ahangana ntugaterane nabo ngo abo ntabwo ari imbata za Kristo. Mana idusobanurire. Mana itwigishe. Ijambo ry'Imana ni ijambo ry'Imana. Abakozi b'Imana n'abakozi b'Imana. Abagaburi by'Imana n'ab'Imana. Ubwo mwumva kuvuga ngo ahantu uzajyeyo, ahantu uzajya gusenga, ahantu uzajya muri iki cyumba, ahantu ukajyeyo. Arimo gutandukanya. Imana itugirire neza. Iri jambo rirakomeye. Uko ameze batyo atari imbata z'umwami wacu Kristo, ahubwo ari izinda zabo. Kandi imitima y'abatagira uburiganya bayobesha amagambo meza n'ibyo kubanezeza. Urumva araje gusanga wowe ufite umutima mwiza, nta buriganya burimo, ukurikije umurongo mwiza, ariko aje kukuyobya. Aje kukubwira ngo tandukana n'aba. Aje kukubwira ngo ntukavugane n'aba. Aje kukubwira ngo ntugafashe abangaba. Aje kukubwira ngo ntugasengane n'aba. Abo ngabo ngo mubazibukire. Ngigitumye mbabwira ibyo nuko kumvira Imana kwanyu kwamamaye mu bantu bose. Aha ari kubwirwa abakristo. Abakristo bamenye Imana, abakristo bamenye ukuri. Ijambo ry'Imana turyumva kenshi, ijambo ry'Imana riratuyobora, ritubwira ukuri tugomba kugenderamo. None harera baza bavuga ibinyuranyije n'ibyo, ni ukuvuga ngo abo barayobya, bazavuga ngo batandukanye abantu, oya. Ntabwo ari byiza. Ijambo ry'Imana ni urukundo. Urukundo rero ntabwo rurobanura abantu ku butoni, oya. Dukunde bose. Tugire neza bose uko dushobojwe duhereye cyane ko mu nzu y'Imana. Niko ijambo ry'Imana rivuga kuri bene so. Mwene so ntabwo ari uwo mwicaranye hano mu rusengero gusa. Bene data bari hose ku isi. Yesu afite abantu benshi. Abakurikira Yesu ni benshi. Ntuzagire ngo rero n'abangaba turi kumwe wonyine, ntabwo ari abangaba turi hano twenyine, oya. Ntuzizingire hano twenyine, oya. Urukundo rugomba kwaguka. Imana idusobanurire. Imana itugirire neza. Ngo nicyo gituma mbishimira. Ariko ndashaka ko mu banyabwenge mu byiza mukababazwa mu bibi.
mwa banyabwenge mu byiza mushakashaka ibyo umwami ashaka aba ari byo mukora ariko ababwira ibi bababwira guca bababwira kugira ngo abo rwose mu benka mutabyumvise ngo mubabazwe kubibi mero nkaho ntacyo watoyemo undi umuntu akwigisha urafata iyo waye umunyabwenge rero nyine ukora iby'ubwenge ngo tuba abanyabwenge mu byiza mubyiza rwose tuba abanyabwenge tubikora ariko mu bituye nk'abaswa nk'abatagize icyo bumva mu kumwe hari amasomo akomera cyane mibare kera ariko tekinoloji itaraza mibare yakomeraga cyane ukwiga nk'imibare ukuntu bakazana nk'ikintu ukumva pe ntacyo wumvisemo ubwo nyine waba utacyumvise nyine nta nicyo cyagufashaga nta cyakumariraga aha rero Pawulo ari kubwira Abaroma ngo mu bibi mube abaswa mumere nk'abatabyumvise ntacyo byatanze Imana idusobanurire Imana idufashe cyane ngo Imana nyiramahoro izamenagurira Satani munsi y'ibirenge byanyu bidatinze Imana ndayikunda cyane kibishyizeho umwanzuro nimukore ibyiza mukarangwa n'urukundo nimurobanura abantu ku butoni mugakunda abantu bose mugafasha bose muhereye kuri bene so mukaguka mugafasha n'abandi mukarenga imbibi za bene so mukafasha n'abandi n'abandi bose bababaye mugakora ibyiza mugashakashaka ibyiza mutarobanura ahangaha icyo yababwiye rwose pe ngabazana inyigisho zitanya abantu ya abo rwose pe ntimukabemere ntabwo ngo nabo ntabwo ari imbata ngo za kristo ahubwo ngo ni imbata zina zabo abo rero ntimukabemerere Imana idusobanurire rero nimuhagarara muri uko kuri muri uwo kuri ku ijambo ry'imana mukaguhabwararamo neza mukarwanisha akajya gukora ibyiza mugakunda bose mutarobanura mbere ikintu imana izakora ngo imana nyiramahoro izamenagurira Satani munsi y'ibirenge byanyu bidatinze Imana ishimwe Satani ubarwanya muzamukandagira atsindwe imbaraga z'umwijima zibarwanya zizamenagurwa ibibabuza amahoro bizakurwaho Imana ishimwe iyo ugendeye mu kuri iyo ugendeye mu kumva ijambo ry'Imana ukumvira Imana nayo hari icyo ikora iyo Imana ndayikunda cyane Imana iyo ivuze neza hari icyo igukorera Imana iyo ugendeye mu byivuze ukabigenderamo neza hari icyo iguhemba Imana ishimwe nimwirinda ibitanya abantu mukirinda kugoreka ijambo ry'Imana mugakunda abantu karangwa n'ingeso nziza Imana nayo yiteguye guhaguruka ikarwanya ibibarwanya ngo izamenagurira Satani munsi y'ibirenge byanyu vuba bidatinze ngo ni ubuhanuzi vuba bidatinze Imana ikamenagura Satani munsi y'ibirenge byanyu Imana nyiramahoro kugira ngo tugire amahoro bene data hari ibintu biba bihagurukiye kutubuza amahoro hari ibintu bibuza abana b'Imana amahoro hari ibintu bibuza abasenga amahoro ariko nitugendera mu kuri kw'ijambo ry'Imana tukakurikiza icyo Imana idusabye tukirinda abigisha b'ibinyoma bavangura abantu batagira urukundo ahubwo barangwa n'inda ngo n'iby'inda abo nitubirinda tukaba mu ijambo ry'Imana uko biri Imana nyiramahoro izamenagurira Satani munsi y'ibirenge byacu bidatinze tugira amahoro Imana ishimwe iryo ni ijambo ry'Imana bene data mesaje y'uyu munsi ni ugukurikije inyigisho nzima tugasaba Imana ubudasiba tugasenga Mwuka Wera akaduhishurira iby'ukuri abiyoberanya bavangavanga bateranya abantu bavangura abantu abo ngabo babayobowe n'inda zabo barinjwemo n'umwuka mubi w'ivangura ntabwo ari mwiza Imana idusobanurire Imana iduhe umugisha itugirire neza kandi Imana imenagure Satani munsi y'ibirenge byacu kugira ngo tugire amahoro Imana ibahe umugisha reka dusenge Mana turagushimye kubwo ijambo ryiza utubwiye n'ijambo ririmo imbuzi hari ibyo dusabwa kwirinda Mana udushoboze kandi uduhe amaso y'umwuka kugira ngo tubashe gutahura uburiganya bwa Satani kugira ngo tumutsinde tumurwanye
twivuye inyuma kuko ari turwanya Satani azaduhunga udushoboze twambika imbaraga mana kandi umenagure Satani munsi y'ibirenge byacu kugira ngo tugire amahoro ndakwinginze mwami bene data ibibabuze amahoro bimenagure munsi y'ibirenge byawe mu izina rya Yesu Kristo urwanya ibirwanya ubwoko bwawe mwami bihiga ubwoko bwawe bihige mu izina rya Yesu Kristo mana tabara bagusenga tabara bagutakira ku manywa na nijoro barengere mana abo bari mukuri abo bari mu nzira igororotse barengere mana batabare nkuko bitubwiye kugiye kumenagura Satani munsi y'ibirenge byacu vuba bidatinze bikorere kwibahisha nanjye bisabye mu izina rya Yesu amen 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 Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha katwuzuza nasi